Mwakoze, madamu. Yego. Makuru. Yego. Amakuru. Ni meza. Ko hakomeye cyane. Harakomeye, izuba rimaze iminsi riri kuva. None se hari ikintu nashaka kukubwira? Hari amahirwe rero yo gutsindira amafaranga 100,000. 100,000? Bishoboka bite ko ntize? Ayo mahirwe rero ntabwo asaba umuntu uze cyangwa utarize, ahubwo uri tayari? Ewe, ndi tayari cyane rwose. None se ufite mama wawe? Ndamufite. Ufite telefone? Ndayifite. Na mama ufite telefone? Arayifite. Ndumva byoroshe. Ubu ugiye gutsindira amafaranga 100,000. Mama we, 100,000 notsi yata jyewe? Cyane rwose. 100,000? Yego. Yesu Kirisitu we, mbaye umukire muri karitsiye rero. Ugiye kuba umukire. Ubu Humura. mbaye umukire, njya kumeneka, njya kugenda mu isoko, ndahita ngura. Oya, ntabwo tuzi urayitsindira kuko ni amarushanwa y'abantu benshi. Ariko Ahubwo uriteguye? Nditeguye, ahubwo ni uko uri kunca intege kubera ikintu ntarayatsindira. Njye nosi yata. Ndahita ngura mirumbi yanshya, tugende, ahubwo nayapangiye. 100,000 ni menshi. Uzi ko narya n'akanyama uyu munsi? Tugende nanga wisubiyeho, mbwira niba wisubiyeho nisubirire mu byanjye. Aha rero ni tugiye gukorera amarushanwa yacu. Muriteguye? Yego, turiteguye. Nawe uriteguye? Turiteguye. Nawe uriteguye? Nditeguye. Sawa, ubwo mwese mwiteguye rero ni byiza. Ngiye kubabaza ikibazo, mwese mucyumve neza. Mwese mwangwe ko mufite ababyeyi ba mama wanyu? Yego. Buri wese kandi bose bafite amatelefoni. Mugiye kubahamagara, buri muntu wese uhamagara mama we akamwitaba ngo "Karame mwana wanjye", hakazamo ijambo ngo "Karame", aratsinda inota y'100,000. Kirakomeye ikibazo? Oya. Gisubiremo? Subiramo twumve. Mwumve ikibazo neza mwese, akantu ku kandi, hatagira umuntu umbwira ngo ntayumvise neza. Yego, duteze amatwi. Mwese mwambwiye ngo mufite ababyeyi ba mama, uwo twita mama. Yego. Mwambwiye ko buri wese afite telefone. Barayifite. Namwe mufite amatelefone? Turayafite. Turayafite. Mugiye guhamagara ba mama wanyu, ababyeyi banyu. Yego. Urakwitaba ngo "Karame", hakazamo ijambo ngo "Karame", urahita utsindira amafaranga 100,000. 100? Nayanjye, nayanjye. Nayanjye. Mureke gusigana aha, turatora. Nayanjye. Mureke gusigana, umuntu unatsinda niwe urayeguka. Ninjye. Ni njyewe. Ubwo mwese muri kuba mufite icyizere rero, reka dutangire. Si yego? Yego. Yego. Mwumvise neza? Twumvishe. Okay, twatangiye. Ubwo mwese mwambwiye ko mufite amatelefone rero, mwamaze kubabwira ukuntu ikibazo kimeze, mugiye kuyampereza, hatagira uwo atagahamagara mama we. Wowe ufite umuhoro, ducira agakoma tuyashyireho. Mwese amatelefone yanyu muyambike hano, mushyire hano. Okay, iri inyuma ndagenda ahamagara umwe umwe. Uwa mbere naze ahamagare mama we. Wahageze? Nahageze. Siko ndi kubona ufite ubwoba se? Ntabwo uba mfite. Ntabwo uba ufite? Ntabwo rwose. Uri kumva uratsindira? Ndayatsindira. Cyo ngaho. Ndayatsindira. Ngo hamagara mama wawe twumve. Ngiye kumuhamagara. Baramfatara, mana we, umfashe n'ukuri, si baranyita bakarame. Mana we. Mana imfashe. Mana imfashe wese, baramfata koko. We. Mana we, umfashe amafaranga yanjye rwose. 100,000 ni byinshi. Si ubu nagura iki? Mana we, ntabwo ari kuyifata n'ukuri, si baramfata koko. Yesu we. Mwana koko wambara mama agafata telefone, so baranyitaba karame namfata. Kuko atari kumfata. Ko bwashyize se? Yashyize pe. Yikuyeho. Amahirwe aracyakomeje, wakongera ugahamagara yakwitaba bigakomeza nta kibazo. Ongera uhamagare. Aya ntago araba ayanjye pe. Oya, wikura mu cyizere, komeza uhamagare nta kibazo, ugerageze. Data we. Ubu arajya nde? Arajya nde koko? Aya ntabwo araba ayanjye. Ariko kuki ukomeza kumpamagara? Data we. Sinakubwiye ko nta mafaranga mfite. Mana we! Umva nankiyariye rwose. Umukobwa we uzankora. Ayiwe natsinzwe, Ihangane, natsinzwe. ihangane, Nuko nyine ubwo amahirwe nayo yabaye ayanjye. Ihangane, ihangane. Yewe. Undi naza. Ndabasuhuje mwese abakunda gukurikira Tiger, turabakunda. Namwe bashyashya tubahaye ikaze, tubashishikariza gukora subscribe kugira ngo musharinge ibiganiro byacu bishasha, mudukurikirana umunsi ku wundi. Turabashimiye. Aha turi rero turi mu marushanwa yo gutsinda amafaranga 100,000, ariko hagati aho mbibutsa gukanda subscribe, like na comment, turazikenera nta kibazo. Tubaha ikaze mu muryango mugari wa Tiger, turabakunda, ni karibu. Dushimira namwe mwese mudukurikirana umunsi ku wundi, turabashimiye. Reka dukomeze aya marushanwa nta kibazo. Binteye kwibaza kubera ikibazo ndimo kubaza aba bantu bari hano muri kubona namwe, ndibajije ndavuga nti se wowe uhamagaye mama wawe uri mu mujyi cyangwa se uri mu cyaro, wumva yakwitaba ngo iki? Ese yakwitaba ngo karame, cyangwa nawe yakubwira ibindi kubera wenda icyo mupfa cyangwa ibyo mwaganiriye? Mwamaze kubashishikariza gukora subscribe, reka dukomeze mwiyumvire. Ko ndi kumva hashyushye mbese ra uwa mbere biranze, ariko ukurikireho naze nawe agerageze amahirwe. Ndi kumva hashyushye mbese ra. Ukurikiyeho naze dukomeze. Ukurikiyeho naze tumubaze nta kibazo. Naze ni karibu. Banguka, banguka utadukereza. Ubwoba hari ikintu mupfa n'ababyeyi banyu? Ntacyo, ariko mfite ubwoba ko arayitaba. Buriya se arayitaba ari kumwe nayo? Humura atanayitabye wakongera ukagerageza bwa kabiri n'ubwa gatatu, atakwitaba ukihangana. Mana umfashe pe, Mana imfashe, kuko aya mafaranga nayapangiye naganje. Oya, oya, nta kibazo, nugira amahirwe urayatsindira. Ahubwo Naganje tangira we. uhamagare twumve. Mana umfashe. Reka twumve, ariko tuza twumve. Luki Mbiyanoge mwana wanjye maze usinzire, baguha amata, baguha amata n'umugati maze usinzire. Ese Mana yanjye, noneho umunsi byagenze bite kuva mu gitondo? Kuko bino uko bidasanzwe ra. Ayiwe data, Kandi ajya nabyuka uyu munsi, nabyutse ngera ku muhanda nkahura na Karori, nahise mvuga nti ibi bintu ntabwo ari byo koko, ko wakimukara nimuke ngende uko nasabiriza no mu nzira. Ese 100 kuva mu gitondo koko avuga ngo nakoze, kumva n'inzara imaze kungeramo kandi iki kizuba muri agukoma. Oh, kamva aha se nderekeza hehera? Oya, hariya noneho Hari abantu banyuraga bavaga mu isoko igihe baba bafite ikintu sha. Nta giceri basizera. Aba mutende yanitse ntiriva koko. Abantu rero niba uyu munsi ari umuganda. Mbega iri jana niryo nari maze gukora kuva mu gitondo. Genda hari ariko nje muri uriya muhanda abantu banyuragamo bavuye mu isoko, Wasanga Ariko mana we, ntabwo abaye agakimu. Wapi wapi, ihangane ihangane, wenda amahirwe arongera gusukire mu kanya. Kuko nagiye Bugande, kuko nagiye Bugande, ndararuka Kibugande, Kibuga. Kuko nagiye Bugande, kuko. Vugabutumwa yegera uyu mugabo mugufi. Nkomeza. Byiza, nta kibazo. Byagenze bite ko ndi kubona? Hano bo turi mu gikorwa cyo kugira guhamagara mama wawe niba umufite. Wamara guhamagara mama wawe, amahirwe yagusekera akwitabye karate, ukaba utsindiye 100,000. Ego komana, ndamufite. Guhamagara mama wawe, uramuhamagara. Uza kumuhamagara akakwitaba, yakwitaba karame, ukaba utsindiye 100,000 byawe. Oh, kikiparagaza, ndamufite uwo ngonda yariye rero. Ba 100,000. 100 jisite nkaba ndayariye, nkaba muri abo, nkaba Nanjye nkaba ntegereje. mbaye umukire. Nanjye ntegereje kujya. Imyenda igahinduka, Nanjye ntegereje kujya. We we we, 100, 100, kubita 5, kubita 10, we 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 we, ndayarya, ndayarya. Angahe? Njye ni ngiye yarayajyane. Oya, angahe? 100,000. 100. 100. Yahambo wajya baragusaba, ntabwo nabyumva, baragusaba. Ugomba kuba ufite telefone, mama wese nawe akaba ayifite, ugahamagara, wahamagara mama wawe yakwitaba karame, ukaba Cya utsindiye iki? telefone cyo rero shahu. Uretse ko Mana yanjye. uretse no kuvuga ngo iki, ayo narangije kuyarya. Oya, humura, ntabwo wayantanga. Aya ni ayanjye. Umva ubwo. Aya ni ayanjye. Watsinze se? Ngiye kujyayo. Oya, humura, ntabwo wari wakina, ariko mana, ahubwo umva mwene data, neza se, neza kuri by'amatelefone. Biki? Dore njye ngendanaga agasimukadi. Ariko nanjye byananiye, ngo Nuko nabo kugenda gutyo gusa. Mumvaneho sha, ndabaha 10, 10, ndabagwanaho, have ndatsinda, winyegezayo, winyegezayo. Usumba 100 wabijya. Ko ndi kubona narangije. Ugiye gutsindira kuri telefone yanjye rero. Nushaka uyimuhe nayarajye. 10,000. Musejya kubera iki? Agatelefone nari mfite ko nagatanze, aka ngaka ntabwo gahamagaraga neza. Muhe agerageze amahirwe ye. Nahora. Nayo rajya ye, nibyo ubwende rega. Iby'amasimukadi. Ni ukuri nibyo ubwende, uzi ko udanyura atsinzwe. Naguha 10,000. Yako nyagasani, bagerageze. Muhe. Iyo ngiyi. Mutize. Dore iyi ngiyi shahu, Agerageze papa niyo amahirwe yari ye. afite. Byaje no Aho gupfa mwisi agaseke. mwijuru azigwariza. Ngufashe. Ariko uzi ko utabura intuza. Wajya humura. Aho None se kuba n'abashiki banjye- n'ubwenge. Kuko n'ubundi ngiye kuyarya gusa. Bagushyiramo. Ubundi watsindira iki? Bagushyiramo. Agerageze amahirwe ariko. Urako karakora. Ejo atazabikwitirira. Dore hano ku ntoza gaga igihe hagiyemo imyandikazi, shiramo neza. Shiramo, utanyishyura telefone. Basha mwana. Ubundi yigeze Mbese telefone. ningira 100,000. Unamuhamagarira ntabyashobora gukanda. Ningira 100,000. Suzi kuyikoresha. Kabakanda bari guhamagara hasi. Nyandikiremo nimero. Turi gusaba atanu atanu, ubundi ukazagura telefone. Nyandikiremo Yego. nimero. Nanaguze iyo simukadi rero ejo bundi, nabwo nikayobora hariya hirya kwa Waba uri umusabirizi, nyoko we akagira telefone. Barayifite. Byihorere shaho, utanyibutse. Ntabyo nakubwiye, ni ubundi uri mu biki? Ufiteho amayinite? Hmm? Ufiteho amayinite? Ndaguza. Ewe kuguza we. Amadeni Mu ufite yo mu garoroheje. gitondo nahuye na Karori, ibintu yankoreye. Nakubwira iki? Akira. Ngaho We gerageza. yagiyemo. Ngaho Shyira gerageza. nawe, jyana hariya. Ah, Genda Jisite ndayariye we. Ngaho se. Ngaho watugurana n'agafanta. Utanema. 100,000 ni byinshi. Urahigwe se utagira icyo ukora. Jisite ndayariye. Mureke nawe waza ushyire telefone ye hano. Ni njyewe. Yego, nugerageza amahirwe yawe nawe. Ndagira abayobozi meze nkara. Banguka, banguka, nta Nta kibazo. Nta kibazo. Ndaje, ndaje, ndaje. Ufite mama wawe? Uramufite? Wowe shyira telefone aha ngaha, ujye gutonda ukurikiye hasi. Umwanya wawe ugezweho turaguhamagara, ngwakira mufatire hano inama. Na papa wanjye ndamufite. Nta kibazo, hamagara mama gusa. Si ufite gusa se? Ufite mama? Na papa arahari. Ubwo ufite na mama rero, urahamagara mama. Nta kibazo. Abantu bindambikira, nugerwaho umwanya wawe nugerwaho turaguhamagara. Humura, humura. Ukurikiyeho naze. Amakuru se? Meza. Amafaranga uri kumva urayatsindira wose? Ndatsindira, nta kibazo. Kubera iki se ufite icyizere? Kubera ko mama nta kibazo. Abandi bose baba bafite ubwoba. Ah, kanjye nta bwoba mfite. Nese wo kugenda n'umuhoro bimeze bite? Iki gihoro cyanjye se, iki ni icyo njya, ntabwo nabivugira kuri itangazamakuru. Cyangwa nicyo wizereyemo ushaka? Oya, ntabwo ari cyo kibazo. Ngaho hamagara twumve nawe. Nze mpamagare. Wayibuze se? Oya, ndi kuyireba. Ni ukubera izuba cyane ryinshi cyangwa ahari. Kugize ubwoba. Oya, nta bwoba njye ngiraga. Allo? Ariko sinakubujije kumpamagara kubera ingendo mbi uzi ugendera Wapi. abantu gusa. Umpamagarira iki? Ako cya mama nacyo auna. Wapi? Ihangane, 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 ihangane. Kimbujije amafaranga. Amahirwe, ihangane. We. Nangiye kwibaza impamvu abantu bose turi kumwe aha hose bari guhamagara ba mama wabo bakanga kwitaba ngo karame. Wowe ubaye bo byakugendekera bite? Ukomeza bakana subscribe, dukomezanya mu biganiro bishyashya twauploadinga buri munsi, mudukurikira nta kibazo rwose. Ukurikiyeho naze. Nanze njyewe. Humura. Jisite ndi hano, karame. Umeze mute? Umeze ute? Amahoro rwose, ni amahoro. Dore nanjye nitwa Jisite. Waje mu marushanwa? Ndahageze mbona bajije umugabo, arambwira ati ni iby'amafaranga. Ariko bagusobanuriye neza? Yego da. Ikibazo wacyumvise? Ntabanduza, iyi niyo myenda yanjye mbaga mfite mu kazi. Nta kibazo, iby'imyenda reka tubireke. Ikibazo wacyumvishe neza? Nacyumvishe, nibyo guhamagara kwa mama wanjye. Buriya nawe nkiri iwacu nahamagaraga na bashiki banjye bakitaba za karame. Ubwo mwese muzanye ku kintu cya karame? Bashiki banjye kuba bizira. Nese kuva wabaho wafata ku note y'100,000? Ariko mana yanjye Jisite, wavuze 30 ra? Nawe ntabwo wafataho se? Usibye umunsi umwe nakoreye 7. Icyo gihe narasabirije mbona ndayabonye. Akazi ukora nako gusaba? Ndasabiriza akatana ibyo bintunze. Ahubwo wasanga uyu munsi ari wowe munyamahirwe uratsindira amafaranga 100,000. Ariko mana yanjye. Mbwira, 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 ibyo nkora byose njyewe ndabikora. Telefone se wayibonye se? Telefone nayibonye, ntakwanduza ariko mabuja. Oya, tugeze mu byo guhamagara, ubwo ugiye guhamagara mama wawe. Nakwitaba karame. Amafaranga 100,000 leta yatsindira. Karame gusa. Karame gusa. Mama. Mama. Rero ni umubyeyi underaga umuntu tubanaga. Nta kibazo, ariko muhamagare twumve. Bo ndebe nanditseho mama wanjye. Uzi kubireba cyangwa urebere? Nagarukiye mu wa kabiri primaire ushaka. Uzi gusoma mbese muri make? Ibyo bihekane byinshi nta mbishoboraga. Yanditse Mama, nta gihekane kirimo ngo ni hamagare. Magadarena. Mama wawe. Ni uwo tubanaga, umubyeyi. Ngo muhamagare. Mbo ndebera yanditseho Magadarena, irindi yitwa Nduhiye. Ruhiye he Magadarena? Ko menya baranditseho Magadarena gusa nabwiye. Nayibonye, nta kibazo. Akira. Ibyo byanditseho Muhama. Kanga ushyiraho paralele. Okay, ah, ndayagera ma ica itabasha. Wow! Yeah. Wow, noneho mbona ibintu amafaranga 100,000. Iyo Mana dusenga irakomeye, iyo Mana itabura guseruka. Juste. Jora turakagura. Yo. Akantu kose ni agakesi kamwe, jya urakagurira. Mama. Tuza, tuza. Hari uri kumva umeze ute? Meze neza cyane, ego ko Mana. Ariko witwa Ndishimye. Justin? Ingoda nitwa Juste. None se tuvugishije ukuri, mama wawe akunda kwitaba karame cyangwa nuko bihuye na bushiki? Oh, bisanzwe anyitaba karame kuva mbere yantoragura. Buriya sha urebye agahinda mfite mu mwanya wawe. Yaragutoraguye? Ibyanjye byari amayobera, ariko kari uko ubu ngize amahirwe nkaba ngushije ishaba. Burya ababyeyi banjye bapfuye kera. Nuko aragutoragura. Abana mba nsigaye ndakana gato. None akwitaba karame. Ubwo nakomezaga kuja nzerera, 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 nabaye mayibobo. Mbunga mu mijyi. Ubwo nibwo nageze nyuma nigira inama yo kuja ndasabiriza, kuko nabonaga nta kintu cyo kurya mfite. Ariko nawe ubwo wagutoraguye nawe ni umukene. Ni umukene cyane ahubwo, ariko arankunda. Uko numvise muri kuvugana, mufitanye urukundo rwinshi. Kankundagara. Ariko ngize amatsiko ngo mama wawe ntabwo ari uwo kubyara, yaragutoraguye bya nyabyo? Mwana wa mama, waretse kunsonga. Bo yego, si we umbyara mu nda, kuko ababyeyi banjye bapfuye kera nkiri akana gatoya cyane. Kuva ubwo nabuze aho njya, ntangira kuzerera ndakana kangana gutyo. Ubwo nibwo yambonye ngirira impuhwe, arantoragura anjana mu rugo. Cyo kuza ni umunyampuhwe, ubwo yemeye kundera nka mama wanjye umbyara. Nabyumvise. Nanjye ndavuga nti nzakubera umwana, ndatuza, aranjana turabana, nubwo ari umukene cyane. Umwana wa mama, ubu ntacyo nakubwira, ariko arankundaga kurusha n'abana yibyariye. Umva, ntacyo namushinja pe. Nanjye ndamukundaga, umubyeyi ugukuye ku muhanda. None se ndi kumva ko nyine ni umubyeyi agufasha, aragutoragura, arakurera, none ageze n'aho atuma utsindira amafaranga 100,000. Tumara kuyaguha, urumva urayamaze iki? Urayakoresha iki? Have, ariko Mana yanjye, have. Bo icya mbere rero manza mbike telefone. Uriya muvandimwe namwemerera 10,000, ubwo ndabanza mbikizemo. Ariko ye uyu mama igitenge cyiza. Kimeze mbye. Ariko ibitenge byiza ubu bigezweho ni ibihe? Uzajya kumushakira mu isoko, nta kibazo. Ibyo numvaga bitaga kabashengure. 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 Ndakiguze. Jisite ndaha igitenge cyiza acyambare. Cya mama wawe. Cyiza ariko bye. Ayandi rero iby'ingurube burya birunguraga. Ingurube ebyiri nzongera gusabiriza se? Reka reka. Numva se ugira imishinga iguteza imbere. Mbaza ngo ayandi se? Ayandi se? Ndakuramo iby'ingurube ebyiri, ubwo igipfizi n'igishashi kizaja kirabangurira. Ayandi rero, ariko Mana yonge, nzara yarinyishe. Amandazi, migati. Amandazi. Iby'imigati byongereho. Zongera kunywa amazi se? Ariko nyage, nyage we, ongeraho ngo nyage. Amandazi. Ego ko Mana yanjye, nyage ariko. Noneho ugiye kunsetsa. Ndaje ndajya nongere niyongeze mfate umugati, ikirindazi, Ibyo ejo nagiye kugura numva ngo ni amakeke. Uzi kubitandukanya se? Reka, ahubwo ibintu bincangaga, ibyo numvise ngo ni amakeke n'iby'amandazi ntanzi kubita. Reka Ariko ndapfa tubire- kurya, Ndapfa kuvangavanga. Yewe, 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 yewe. Reka tubireke, reka tubireke. Noneho biranshanze, nta mandazi arimo. Mbaza ngo ndakora ibiki? Ndishura mbere. Ndajya. Ariko Mana! Noneho biranshanze. Nkomeza kubashimira mwese abadukurikira ibiganiro byacu bishasha, mukabireba, ibyo dushyizeho buri munsi mukabikurikirana. Nshimira cyane cyane abamaze gukanda subscribe, namwe mutarayikora muri bashasha, tubahaye ikaze kuri Tiger Hero, turabakunda. Noneho mukora subscribe, musharinga ibiganiro byacu, mukora ku nzogera kugira ngo ibiganiro byose dushyizeho muhite mubibona. Tubahaye ikaze, murakoze. Ariko nanone nkomeje kwibaza, mwese abadukurikiye, hagize umuntu uhamagara mama we yamwitaba ngo iki? Ese yabanza kwitaba ngo karame, cyangwa wenda hari n'uwakwakirwa n'ijambo ritameze neza ntabasha kuvuga? Ariko ni ukuri, umuco wo kwitaba karame ku bana bacu, ku babyeyi bacu, tuwugire ujye kure, kuko haramutse haje amahirwe, hari benshi tubonye ko nyine byarangira amafaranga bayabuze, kandi ntabwo bikomeye. Ukomeza kwibaza ngo mbese njye mpamagaye mama wanjye yanyitaba ngo iki? Murakoze, bye. Oya, mwere kugera, mwigere. Byarangiye. Hari andi mahirwe, hari andi mahirwe. Kugenda. Ugiye kuduha natwe twatsinze. Ngiye kongera mbabaze ikibazo.